Kuwa kane ukwezi kwa karindwi itariki 25 2024. Uyu ni umunsi wa 27 w'umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Isezerano ry'umunsi. Ntabwo uri kure yanjye ni ku Uwiteka avuga. Ubu uri hafi cyane, uri imbere yanjye. Abefeso ibice 2:13. Ariko none kuko muri Kristo Yesu, mwebwe abari kure kera mwigijwe hafi n'amaraso ya Kristo. Amen. Hari ubwo usenga ukumva uri kure y'Imana, ukumva Imana iri kure yawe, ukumva isengesho ryawe ningawe uri muri zamuka mu birere birebire mu myonga, ukibaza igihe rizagerayo. Hari igihe uririmba ukumva wapurasa n'ugeza hejuru ku igorofa udashobora kurenza iyo dari ikuri hejuru. Hari igihe wumva Imana iri kure yawe cyane. Hari igihe uca mu bibazo ukavuga ati ariko njye Imana iranyibuka. Yewe hari nabigeze kubivuga atari ko njyewe banza yarantaye cyangwa yarantumye ku isi guherekeza abandi, cyangwa naraje kureba gusima ibabaro, cyangwa se naraje gusoma ibyiza wakoreye abandi. Ibyo bihe bibaho mu buzima ubwo abantu bamwe utekereza ngo Imana yawe iri kure. Umva ngubwire niba uri muca muri ibyo bihe cyangwa warigeze kubigira cyangwa n'ejo uzabicamo, Imana iragusezeranya ijambo ngo ntabwo uri kure yanjye ni ku Uwiteka avuga. Ubu uri hafi cyane ndetse uri n'imbere yanjye. Mana ndagushima ko wamwigije hafi n'amaraso yawe Yesu. Kubwo amaraso ya Yesu ubari hafi yawe. Icyo asabye uracyumva. Ntari kure yawe. Iyo guhamagaye urutabara. Uri hafi ye cyane. Kuruta ubu gutwi kumwe kwegereye ukundi. Ijisho rimwe ryegereye irindi. Kuruta ukuboko kumwe kwegereye ukundi. Ndagushima ko nawe ubimukore. Agiye kukubona kandi agiye kukumva. Ariko urakoze kwihumura umubwiye ko atari kure yawe. Ni mu izina ryawe Yesu. Amen.